Mugihe mwese mwaramutse. Twaramuka gute kandi turi kumwe n'inzingo z'utugabo hano? Nawe ndebera nk'aka kagabo gahagaze hano. Ako muyobozi, urimo urandebera hano mu kanya ngenda avuna umuntu. Ufite izihe mbaraga zavuna umuntu? Mwarekera aho kubwejagura tugakora icyatuzanye. Tubwira icyatuzanye. Mwese murabizi icyaduteranyije aha ngaha. Ntacyo tuzi. Ase wakibagiwe? Ntabwo twarara hepfo nkakubwira ati uyu munsi dufite inama y'abakomediya w'agakomedera munyanyoko? Umva nkubwire wa. Uribeshya ukankuraho ndahita nguha iwanyu, ariko karya wajya ugabanya umunwa ahantu hose. Sha have share kabyumve kaba gasahinda wagira ngo ni imbeba iri mu idara. Umva nkubwire bihehe. Gahera imbwa zose zo muri Kenya wamuhimbira. Mbere na mbere ndakwiyamye karya, utwo tugambo twawe dutuma udakura ugakomeza kuba gakuru. Kuvana aha ngaha uzi ko abari abantu bahindutse imiyugira ukuvugira nagere hano, ijambo rizima mwavuze ni irihe? Ako muyobozi, ikibazo cya mbere kiragira kiti: Ninde waguhaye ijambo? Ahubwo njyewe mfite ikibazo, ubundi akantu k'akagabo kifata kakadutesha umutwe ari akantu k'agahirimbi. Ese wawe ninde uguhaye ijambo? Icyo nicyo kibazo cyonyine ufite cyatumye uza aha ngaha. Ninde waguhaye ijambo? Ziba. Reka mbwire sata, reka mbwire. Mwese twateraniye aha ngaha kugira ngo twige ku bibazo abakinnyi ba komedi bari mu guhura nabyo muri iyi minsi. Ibyo byihorere, twabura kugira ibibazo gute kandi twicaranye akagabo karesha n'igice cya bati? Ese wowe ukoresha n'ibibazo by'iki gihe urashoboye? Genda asobanutse, iyi nama ninjye wayikoresha. Gakora guhana icyo ziba aho ngaho. Mpereye kuri wowe karya, ufite umuntu usongoye nk'umununi, ikibazo ufite ni iki? Ikibazo mfite cya mbere kiragira kiti: nicyo ukuntu tuvuga ngo turahurira kuri set, nkajya kubona utuntu tw'utugabo tumwe na tumwe mwahangaha turimo dutambuka mu nzira tumeze nk'utumonyo tutarakura, tukagera kuri set imeze nk'aho yarangiye, umuntu igihe yakagombye kuba yadukeneye yatubura. Ariko karya, sinyakugendesha agahanga, we waziba tugakora ibyatuzanye. Waziba tugakora ibyatuzanye, ibyo mva muyobozi akubwira. Ziba, ni wowe barimo kubwira. Kose kajya kujya umunwa kunaniye. Wagira ngo afite ururimi nk'urw'urunyaru yashako, ni gato, ni nk'akarimi k'inkiri igiye gucira umuntu. Gacika amaboko, amaguru n'ubugabo budasigaye wa kiyongoyongo. Ariko karya, sinyakuryama byose yo mu gihugu ukayamara, uragira umuntu wongera kujomba umunwa ndahita nkwereka. Karya we, tuza nkuruhure, ubanza uruhuke njye nkuruhure. Waziba se, ninde uguhaye ijambo wowe? Ni njyewe umuhaye ijambo. Gahabwa induru, uri muhawe urihawe nande wowe? N'uriya mugabo. Ziba, ndakwiyamye tutarwana. Aba se tugiye kugira ngo tukabeshya, warabona wankubita ukanshobora. Si nkukubita, ahubwo nakuvunagura nkagushyira mu matama nkavugiriza. Avuga uvumbura uvumbitse umunwa mu kanwa k'inzoka ikaguca amenyo ukavuga unyerera nk'uwariye umuwambe sire. Karya, ubututsi ufite ubukura he? Bukura kuri se w'uyu amaze gusindira ku muhanda. Ese uramuzi? Namumenye se? Ejo bundi ntabwo namusanze ku muhanda ari kumwe n'umukobwa arimo amurya kini? Uwo mukobwa kandi yaruye. Karashanjye, ntabwo namenyana n'uriya mugabo nuka igikara. Wabimenye gute niba nuko igikara wambe sire? Ariko papa bihehe, nubwo ari mubi ashobora kuba yararenze ko yarariye cya cyana gihiye. Karya muvero yuzuye ibikeri wa mujyakuzimu. Uragoye kavuna umuheto. Ntabwo uburozi bwamurwa. Reka mbwire sata. Asa nkaho, reka nkubaze, ubundi nk'ubu ngubu waziraga iki ahe? Turashize. Yereka rero mbabwire ikintu kiri hano nyuma aje kubona buri muntu wese wumva ko ashigikiye ikintu ngiye kuvuga nankurikire tugende. Muyobozi nawe, reka nkubwire, niwumva ko ukeneye ko tugaruka muri iyi nama yawe, uzabanze wigishe kano kagabo, ubundi duhamagare tugaruke mu nama yawe. Muza twigendere. I don't want peace. I want problems always. No be juju be that. Wa kagabo we rero, amafaranga bari abakinnyi bari bumve tugakemurisha ibibazo dufite, uraza kuyamba. Ariko ubundi utwo dufaranga urimo urankangisha ngo bari kugwa, ubundi nanga. Ni amafaranga 4,884,450 n'amafaranga 450, urayamba. Turashize, urabona atari satani. Ajye.